ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu kumwemeza ibyaha bye, kumuhanira gukiranuka kugira ngo umuntu w'Imana abe ashitse afite ibimukwiriye byose ngo akore imirimo myiza yose. Mu kiganiro kuri kw'ijambo ry'Imana uyu munsi wa none turi kumwe n'umukozi w'Imana, turi kumwe n'umutumirwa wacu w'uyu munsi. Ndagira ngo mu by'ukuri abanze atwibwire yibwire abakunzi b'ikiganiro kuri kw'ijambo ry'Imana, hanyuma mbere yuko tuza kubabwira icyo tugiye kuganiraho uyu munsi, topic y'uyu munsi, ndagira ngo umutumirwa wacu abanze atwibwire. Arakoze uhagarariye ikiganiro kuri kw'ijambo ry'Imana. Amazina yanjye nitwa Pastor Byamungu Lazaro, ndi umushumba itorero rya Restoration Church. Imana ikugire neza. Rero ndagira ngo mbere yuko pastor twinjira mu nsanganyamatsiko y'uyu munsi, tubanze dusenge. Turagusaba kugira ngo usengere ijambo, usengere iki kiganiro tugiye gukorana, hanyuma duhite twinjira mu kiganiro nyirizina. Reka dusenge. Mana Data, se umwami wacu Yesu Kristo, turagushima kubw'uyu mugoroba mwiza aho tugiye kuganira ijambo ry'Imana. Cyubahiro ni wowe ugikwiriye, uyu mwanya turawuguhaye kugira ngo imbaraga z'umwuka wera zimanuke zibashe kutuyobora kandi zidusigire no kuduhera imbaraga zo kuganira mu buryo bukwiriye ushobora gufasha abazumva iki kiganiro bose. Tuguhaye ikaze kugira ngo ubashe kubana natwe muri uyu mwanya uko ungana kose. Umugisha w'Imana ubashe kumanuka hano mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Arakoze cyane pasiteri uvuye kudusengera. Mbere yuko twinjira mu by'ukuri mu kiganiro cyacu, ndagira ngo n'ubundi mbaze nkubaze ibibazo bibiri mbere yuko twinjira muri topic y'uyu munsi. Mbaze kubaze ibibazo bibiri mu by'ukuri. Kuva mu kwezi kwa gatatu nibwo icyorezo cya covid cyateye gikwira isi n'igihugu cyacu cy'u Rwanda kirimo, ariko mu by'ukuri hari abantu benshi iki cyorezo nta muntu kitakozeho, niko nabivuga. Ikibazo rero nshaka kubaza, mu by'ukuri iki cyorezo cyateye ibibazo bitandukanye. Hari abantu mu by'ukuri babuze icyo kurya, hari abantu bahuye n'ibibazo bikomeye, hari abantu bagiye batakaza utuzi. Ni irihe jambo ry'ihumure mbere ko dutangira ikiganiro cyacu? Ni irihe jambo ry'ihumure waha abantu bari kudukurikira bagiye bahura n'ibyo bibazo bivuye kuri COVID-19? Ni irihe jambo ry'ihumure wabaha cyangwa se wababwira? Kuri rimwe na rimwe hari umugani muri Kongo baza baca abakongomani, bazavuga ngo inda irimo inzara ngo ntabwo izayumva neza. Ariko ijambo ry'Imana ni igisubizo ku bintu byose, kandi ijambo rya mbere birasaba kugira kwizera Imana, kugira confiance Imana ishoboye byose. Dutanze urugero gatoya, turebye igihe Imana yahamagaraga Isaka, igihe Imana yahamagaraga Aburahamu kuza gutamba Isaka, bari bamenyereye kuza gukora ibitambo bajyanye intama. Ariko uwo munsi Isaka yatangajwe no kubona kuko se yagiye adafite intama. Yari afite inkwi, akagira n'umuriro, bari bafite n'icyuma cyo kubaga, ariko rero intama ntayo bari bafite. None bageze mu nzira areba se, amubaza ngo ariko papa, none izi ntama iri? Ariko ise Aburahamu mu kwizera yaravuze ngo mwana wanjye tugende, Imana ibirongera. Muri ibi bibazo byose ijambo ry'Imana riravuga ngo ntabwo dushobora kugerageza ikigeragezo kitari rusange cyangwa kirenze kwizera kwacu. Hamwe n'Imana ishobora gukingura irembo uzacaka. Rero ufite kwizera, Imana ikingura umuryango wo kubaho ubuzima aho wari bihebye. Ijambo ry'Imana riravuga muri Zaburi ngo umuntu ashobora kurarira ngo ariko bwaca mu gitondo impundu zikavuga. Byose biterwa nuko wizeye na confiance ku Imana ishobora gutinzira kandi Imana ishobora gukora ibitangaza. Bivuga ko muri iki cyorezo yego cyahungabanyije ubuzima, ariko abantu bagira ibyiringiro cyane. Abantu bagira ibyiringiro, kandi n'ubundi turiho na Yesu yaravuze ngo erega ubuzima bwacu ntago buri mu bwinshi bw'ibintu, kuko iyo biza kuba ubuzima bwacu bwari mu bwinshi bw'ibintu ni ukuvuga ngo abakire bafite za miliyoni na za miliyari ntago bakagezweho n'urupfu, nabo ntibaba baragatinye covid. Ariko
ni ibitwereka kuko dufite ibyiringiro twishyize mu mana birashoboka. Urakoze cyane. Ikibazo cya kabiri nshaka kubaza mbere ko twinjira mu kiganiro, n'ubundi cyenda gusa n'icyo, hari abantu mu by'ukuri ngira ngo muri uku kwezi kwa kabiri nibwo urukingo rwageze hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, ariko hari abantu benshi cyangwa se bake bashobora kuba barumvise ko urukingo rwaje noneho bakumva ko ingamba zo kwirinda icyorezo zivuyeho. Abo bantu nihe nama wabagira nabo? Yego urukingo rwaraje, ariko ntabwo rukuyeho ko tugomba kwirinda kuko icyorezo kiracyahari. Abo bantu batezuka ku ngamba zo kwirinda icyorezo, nihe nama n'ubundi wabagira? Nanone ndagaruka ku migani, kuko imigani nyarwanda rimwe hari icyo yigisha cyane. Abakuru baciye umugani ngo inkunguzi ngo y'inkoko izishoka agata kayireba, ikamanukana n'abana ku mugezi igiye gushoka cyangwa igasohoka ikava mu byatsi cyangwa mu bihuru byari biyikingiye, noneho ikajya ahagaragara agata kari kuyireba, ntabwo agata kazayireberera. Ni ukuvuga ngo twabara ngo abantu ni bake cyane kuva urukingo rutangiye guterwa abantu muri kuno kwezi kwa gatatu, rwose ingamba twari dusanganywe tugomba kuzikomezanya. Ntabwo tugomba kunegirije ngo twiyare ngo tuvuge inkingo zaje, kuko abatarakingirwa nibo benshi. Kandi n'uru rukingo rwacu birasabwa kuko wikingiza inshuro ebyiri. Bishatse kuvuga ngo urwo umaze gukingirwa ntabwo ruraba ruhagije rushobora kukurinda 100%. Biranashoboka kuko gukingira rimwe ushobora no kwandura. Rero niyo mpamvu tutagomba gutezuka ku ngamba, tugomba guhama ku ngamba. Kandi ndashima ubuyobozi bwacu kuko budukangurira butwereka yuko ntabwo twari twagera ahantu dushobora kwiyara ngo tuvuge ngo twarakingiye ngo ibintu byamaze kuba neza. Oya, tugume ku murongo kandi tugume mu byo tubwirwa iminsi yose badukangurira mu buryo bijyanye no kwirinda. Murakoze cyane Pastor, murakoze cyane, Imana ibaho umugisha. Ndagira ngo n'ubundi twinjire mu kiganiro cyacu nyirizina. Reka mbanze mbwire abakunzi bacu bari kudukurikira mu kiganiro kuri kw'ijambo ry'Imana, reka mbibutse gukora subscribe, mukoreshe ndetse na comment kugira ngo igihe cyose tuzadukora ibiganiro byacu bizajye bikugeraho mu buryo bworoshye. Ndagira ngo twinjire muri topic y'uyu munsi cyangwa se insanganyamatsiko y'uyu munsi. Uyu munsi tugiye kuganira ku kintu cyitwa ngo ukuri kw'ijambo ry'Imana, cyangwa se insanganyamatsiko ivuga ngo amahame. Ese ijambo ry'Imana dusoma ryavuye he? Ese ijambo ry'Imana twasanze ababyeyi bacu bize basomye bakoresha bagenderamo, ese ubundi ijambo ry'Imana ryavuye he? Ibyo nibyo bintu tugiye kuganira. Reka ntangire mbaza umutumirwa wacu, umushumba, umukozi w'Imana, ese ubundi ijambo ry'Imana ryavuye he Pastor? Arakoze uyoboye kino kiganiro kubw'ikibazo cyiza abajije, nk'uko yamaze kubakira. Rwose tubahaye ikaze muri kino kiganiro, kandi ni ikiganiro cyiza kijyanye n'ijambo ry'Imana. Iki kiganiro ikibazo tubajijwe kirabaza ngo ese ijambo ry'Imana ryavuye he? Kuko ukuri iyo dusoma mu ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Abaheburayo cya gice cya 11 kiravuga ngo Imana ifite ijambo rirema. Iyi si ngo yaremwe n'ijambo ry'Imana. Icyo ni icyambere. Ni ijambo Imana yahumetse rivuye mu kanwa kayo, niryo dufite none. Ikindi nshobora kuvuga cyo kwibaza ngo ese ijambo ry'Imana ryavuye. Imana yafashe ijambo ryayo irihishurira umukozi wayo witwa Mose. Mose yandika Bibiliya ya mbere tubone y'ibitabo 5. Iyi mfite hano abari gukurikira aha tuhafite ijambo ry'Imana yanditswe muri Bibiliya, yanditswe ku mpapuro tubasha gusoma n'inyuguti zahimbwe n'abantu. Aha rero hagaragara ibyanditswe aha kuko ari ijambo ry'Imana. Ni nako uwatubwiye nubwo atatubwiyeho yarikuye, ariko turabisanga hano mu gitabo cya Timoteyo wa 2, ni ibice 3. Usomye uhereye ku murongo waho wa 15 ukageza ku murongo wa 17, haratubwira ijambo ry'Imana. Rero
ndagira ngo twumve neza kuko icya mbere twavuze ngo ijambo ry'Imana ni ijambo Imana ivuga rivuye mu kanwa kayo, ariko noneho Imana yariduhaye irikishije ku mukozi wayo, noneho birandikwa, Imana imusaba kwandika ibyo Imana imubwiye kwandika, nibyo dufite muri Bibiliya k'ijambo ry'Imana. murakoze cyane. Ikibazo cya kabiri ngira ngo nkubaze, abantu benshi tuzi ko Bibiliya igizwe n'ibice bibiri, hariho isezerano rishya n'isezerano rya kera. Ubundi ni ibyo bintu byagabuye gute? Isezerano rishya n'isezerano rya kera byagabuye gute? Byagabuye nande? Ikibazo nkibajije neza. Wakibajije neza, kirumvikana. Ubundi nk'uko twatangiye tubivuga, nuko Bibiliya igaragara, Bibiliya ifite ibice bibiri koko. Hari isezerano rya kera ariryo ryabanje. Yego. Iri sezerano rya kera twavuze yuko Imana yahumekeye umugaragu wayo wa mbere. Bibiliya yose yanditswe n'abantu bagera kuri 20, kandi barimo abantu b'ingeri zitandukanye kuko Bibiliya bivuga. Irimo abami nka ba Sulemani, irimo abahanuzi nka ba Isaya, Baremiya n'abari abahanuzi bose tubona. Irimo na ba Mose, kuko Mose yari mu buryo bw'abatanzi n'uburyo bw'ubuyobozi, niwe wa mbere Imana yahaye uburyo n'ubushobozi bwo kwandika. Ni ukuvuga ngo kuva icyo gihe cya Mose habanje kwandikwa ibitabo byo mu isezerano rya kera. Nibyo byabanje. Hanyuma aho Yesu aziye, twinjira mu kindi gihe twita isezerano rishya. Nanone nyuma Yesu amaze kuja mu ijuru, handitswe ibitabo twita byo mu isezerano rishya, ibitabo biri 27. Rero byose bageraho babihuriza hamwe kugira ngo byose bigire igitabo kimwe. Ni nayo mpamvu Bibiliya, izina Bibiliya birasobanurwa ngo ni igitabo cy'ibitabo. Ntabwo ari igitabo kimwe, ariko ni igitabo cy'ihuriro ry'ibindi bitabo birimo indani muri icyo gitabo. Yego, murakoze cyane. Bakunzi bacu, ni mu kiganiro ukuri kw'ijambo ry'Imana, turi kumwe n'umukozi w'Imana tukomeje kuganira nawe. Ndizera ko mu by'ukuri ibintu turi kuganira ari ibintu byiza cyane. Ndagira ngo mu by'ukuri nongere nkubaze ikindi kibazo. Noneho tugiye ku ngaruka mbi z'abantu cyangwa se z'umuntu udakunda ijambo ry'Imana, udakunda gusoma ijambo ry'Imana, udakunda kurisoma, kuryumva, kurigenderamo. Ni izihe ngaruka mbi ku mukristo ashobora kugira mu gihe atitaye ku ijambo ry'Imana? Reka dufate umurongo wo muri Matayo ibice 22, umurongo waho wa 29. Aha biravuga ngo Yesu amaze gutsinda abafarisayo, noneho abanditsi nabo ngo baramwegera bamubaza ikibazo. Baramubaza ngo hariho umuntu umwe, hanyuma ngo abyara abana be 7. Noneho uwa mbere nk'uko imihango iba arashyingirwa. Noneho amaze gushyingirwa ngo arapfa, ariko apfa atarabyara n'umugore we, ariko bari barasezeranye mu buryo bw'amategeko. Hanyuma uko imihango ya kera yagendaga, nanone umugeni washimwaga mu rugo babonye ko atari ngombwa kuko uwo mukobwa asubira iwabo, bamushingira murumuna we nawe ngo arapfa. Ndetse kugeza ngo abo bose ko ari 7 bashingiranywe n'uyu mukobwa, ariko bose bagenda bapfa. Noneho abantu baramubaza ngo ese none bose ko babaye abagabo b'uyu mukobwa cyangwa b'uyu mugore, none se mwizuka uyu mugore bizagenda gute? Azaba uwande mu buryo bw'amategeko? Yesu arabasubiza arababwira ngo mwarahabye kandi murabapfu kuko mutamenya ibyanditswe. Ingaruka za mbere ku mukristo udasoma, ntashobora gusobanukirwa ibyanditswe kubera kuko adasoma. Iyo ni ingaruka ya mbere. Azaba injiji, azaba umuswa kubera kuko adasoma ibyanditswe. Kuko muri ibi byanditswe harimo ibintu byinshi cyane. Ni nako hariya kuri uriya murongo twavuzeho muri Timoteyo, biravuga ngo icyo ijambo ry'Imana rizana biduha ubwenge. Muri Bibiliya cyangwa mu ijambo ry'Imana harimo ubumenyi butandukanye, ndetse abahanga baravuga ngo siyanse nyinshi zirimo. Tuvuge nka siyanse y'ubuganga yo kubaga, babisoma hariya mu Itangiriro ubwo Imana yamaraga kurema Adamu,
ngo yagaragaye ari wenyine, ariko imana ngo iramusinziriza, iragenda imukorera operasiyo, ifata urubavu rw'ibururema nk'umugore. Ahangaha hari igitekerezo abaganga bakuye ukunda imana ishobora gusinziriza umuntu, zatumye bagira ubushakashatsi bwo gushaka umuti bashobora gutera umuntu agasinzira, bakabona uburyo bamukorera operasiyo. Urumva rero udasomye ijambo ry'imana ntacyo ushobora kumenya, ntacyo ushobora kumenya. Ariko izo ni ingaruka zishobora kuba ku mukristo iyo udasoma ijambo ry'imana. Arakoze cyane pastor, arakoze cyane. Imana ikomeze imugirire neza ku bisobanuro byiza akomeje kuduha. Ikindi kibazo ngira ngo nkubaze n'ubundi, urubyiruko, ndavuga urubyiruko, ndabizi ko hari urubyiruko rwinshi rudukurikirana cyangwa se rudukurikira, kandi biba byiza ko mbivuze kubera ko nanjye ndi urubyiruko. Urubyiruko rwinshi, reka mvuge ngo rwinshi, kuki mu by'ukuri urubyiruko rutagira inyota yo gusoma ijambo ry'Imana? Noneho tuvuge ku rubyiruko, usanga ahanini ijambo ry'Imana rikundwa cyane cyane n'abantu bakuze, abapapa bakuze, abamama bakuze, abantu bafite imyaka runaka, ariko urubyiruko ntabwo mu by'ukuri dukunda ijambo ry'Imana, byaba kurisoma, byaba kurikurikiza, cyangwa se gukora ijambo ry'Imana rivuga. Pastor, ubona ari ikihe kibazo urubyiruko rufite? Ni iyihe mpamvu ituma urubyiruko rudakunda ijambo ry'Imana? Ariko ugasanga bafashe, cyangwa se dufashe, reka nanjye nishyiremo, dufashe amasaha, isaha, iminota 30, amasaha 3 turi kuri filime, turi kuri WhatsApp, turi kuri Instagram n'izindi mbuga nkoranyambaga. Ni iyihe mpamvu ituma urubyiruko tudakunda ijambo ry'Imana mu by'ukuri? Rimwe na rimwe navuga ngo Abanyarwanda niko bavuze ngo biterwa n'uburere. Yego, cyo ni kimwe. Kubera uburere abantu barizwemwo, navuga ngo cyane cyane ari nikosa tugira twebwe nk'abanyamatorero. Usanga mu nsengero zacu cyane ntabwo tugira umwanya uhagije cyane, ni bake babigira, ariko usanga abandi dukora ibyo gahunda isanzwe yo mu rusengero, kuyobora, kuririmba, kubwiriza, igahita birangira tugataha. Ariko nta mwanya usanga mwinshi dushobora kuba tugenera urubyiruko no kubakundisha cyane ijambo ry'Imana. Noneho iyo tutabikoze ibyo, usanga ijambo ry'Imana urubyiruko rubifata nk'ibintu by'abantu bakuze, kandi bafite imiterere y'urubyiruko, uko urubyiruko ruteye. Ni ukuvuga ngo urubyiruko uko ruteye n'ibibakurura, basanga cyane cyane mu ijambo ry'Imana cyangwa se muri Bibiliya ntabwo hari nk'ibintu byinshi bibakurura, kandi hari nk'ibintu byinshi Bibiliya ivuga bishobora gukurikirana n'uko badateye n'uko bakora. Ugasanga henshi bagahunga ijambo ry'Imana bitewe n'izo mpamvu. Kandi natwe usanga abantu bakuze cyane ntabwo dufata umwanya munini cyane wo kubigisha no kubakangurira gukunda ijambo ry'Imana no kubereka akamaro k'ijambo ry'Imana. Ariko ku by'ukuri usomye mu ijambo ry'Imana harimo urubyiruko rwinshi, abasore benshi, muribuka nka ba Meshake na Shendarake, ba Bedenegu, ba Daniyeli, nubwo baje kuba basaza, ariko bari urubyiruko. Iyo urebye na Yosefu wanze gukora n'icyaha n'umugore wa generali, ntabwo yari umuntu ukuze, yari urubyiruko kandi yari ataranashaka, ariko kubera gukunda no gukunda ijambo ry'Imana rwatumye bakunda. Ariko na ba Esteri b'abakobwa na ba Rusi bemeye gusiga igihugu cyabo n'ubwoko bwabo, ariko baragenda kubera kuko bari baratojwe gukunda gusoma no kubereka ko ijambo ry'Imana rifite akamaro. Ariko usanga mu nsengero zacu cyane ibyo bintu tubikoraho bukeya, kandi tubikora dutambuka, nta mwanya munini tubiha. Ariko ababiha umwanya munini usanga bafite urubyiruko rutari rukeya ushobora gukunda no gukunda ijambo ry'Imana. Noneho nihe nama wagira abantu bari kudukurikira, cyane cyane barimo n'abashumba bayoboye aha nta torero twibanzeho, n'abashumba muri rusange, noneho abashumba noneho bagenzi babo, ni iyihe nama wabagira noneho kuri iki kintu cy'urubyiruko? Ni ikihe kintu bakora kugira ngo noneho badutoze gukunda ijambo ry'Imana? Okay, arakoze. Navuga ngo ibintu byo ni ngombwa kandi ni byinshi. Icyambere, hagomba kuba gahunda yihariye y'urubyiruko, yego, kandi igashyirwamo imbaraga nyinshi n'ibintu byinshi bishobora gutuma urubyiruko rukururwa. Nta gukora gahunda idafite ibintu bishimisha urubyiruko. Yego, kandi hagomba kuba abantu bafite imyitwarire y'urubyiruko
mudashyiraho gahunda imwe isa naho ngo ibi n'ibi twe ntidushaka ibi n'ibi ariko tubikorera kugira ngo tubone uko duhamagarira urubyiruko noneho iyo gahunda ikitabwaho ikanakurikiranwa n'abashumba kugira ngo babashe kuzana urubyiruko rube rwinshi mu itorero hari gahunda ihamye hari gahunda irimo ibintu bifatika bishobora gukurura urubyiruko ndizera ko urubyiruko rushobora kuboneka noneho tutagendera kuri ya gahunda isanzwe idashobora kubona umwanya uhagije wo kubonera urubyiruko umwanya ariko dufite undi mwanya wihariye ushobora gushyiraho amateraniro cyangwa isaha cyangwa igihe cyo gukurura urubyiruko no kuganira nabyo no kurwegera kugira ngo bibone mu ijambo ry'Imana. Yego urakoze cyane, Imana ikomeze ikugire neza ku bisobanuro byiza ukomeje kuduha. Noneho tugiye noneho kureba ikindi kintu nifuza kukubaza. Noneho tugiye kureba ingaruka nziza, tugiye kureba ingaruka nziza z'umukristo usoma, ugira umwete wo gusoma ijambo ry'Imana, akagira umwete wo gusoma ijambo ry'Imana, akagira n'umwete wo kurikurikiza. Noneho ni izihe ngaruka nziza umukristo ashobora kugira, cyangwa se ni uwuhe mumaro ijambo ry'Imana rishobora kugira ku muntu, ingaruka nziza zishobora kugira ku mukristo cyangwa se ku wundi wese uryumva ikabasha kumuhindura? Ni izihe ngaruka nziza mu by'ukuri ijambo ryamugiraho mu gihe yarisomye, mu gihe yarikurikije? Okay, arakoze cyane. Ku by'ukuri ingaruka nziza zo ni nyinshi kandi ni nziza. Ijambo rya mbere dusomye mu butumwa bwiza bwa Yohana, ngira ngo nibutse niyenda ni ibice 5 n'umurongo ngira ngo wa 35, haravuga ngo umuntu abavuye mu rupfu ageze mu bugingo. Izahishuwe hakavuga ngo ntacyo azatwarwa n'urupfu rwa kabiri. Urumva kuba umuntu ingaruka nziza zigaragara zifite ibintu byiza bidafite ikindi kintu gishobora kubikoma imbere. Ibyiza bya hano mu isi bishobora kuba byiza none ariko ejo bigahinduka kubera isi no kubera ibihe turimo. Ariko izo byiza byo tuvuga byo mu ijuru nta ngaruka mbi zizabamo, nta gihe kizabirogoye, nta kindi gishobora kubyitambika imbere. Twavuze ngo icya mbere abavuye mu rupfu ageze mu bugingo. Icya kabiri twavuze ngo ingaruka nziza azabona ni ukuvuga ngo ntacyo azatwarwa n'urupfu rwa kabiri. Icya gatatu nshobora kuvuga ingaruka nziza, ashobora kuba umusore mwiza w'intangarugero. Hari abo twavuze, tekereza nka Yosefu ko yashimwaga n'ababyeyi nubwo bagenzi be batashoboye kumwishimira. Tekereza nka Meshake na Shadrake na Abednego batashoboye kuramya cya gishushanyo. Izo ni ingaruka nziza zo gukunda Imana no gukunda ijambo ry'Imana zishobora kubaho. Ashobora kuba ari umwana uri muri quartier ukundwa n'abantu, umwana wubaha, umwana wumvira, umwana utanga ibiyobyabwenge, umwana utaja mu businzi, umwana utaja mu busambanyi, umwana utaja mu bujura. Nubwo hari n'abandi benshi dushobora kuvuga batari abakristo ariko bafite iyo myitwarire, ariko cyane cyane umukristo we ashobora gukora ibirenzeho kurusha, kandi akaba umwizerwa n'abantu, ntashobore kuriganya no gukora ibintu by'ubugore. Imana iguha umugisha cyane. Hari ikintu uvuze muri iri jambo se numva nakwaza ikindi kintu. Uvuzemo ikintu bita urupfu rwa kabiri. Hari abantu mu by'ukuri bari kudukurikira bashobora kuba batazi urupfu rwa kabiri ni iki. Ndagira ngo icyo kintu kidufashemo. Urupfu rwa kabiri ni iki? Urupfu rwa kabiri ni ijambo rivugwa muri Bibiliya. Turabizi mu buryo bwa hano mu isi twese twambaye umubiri kandi twese tuzapfa. Nta utazapfa, n'abakristo barapfa, abantu beza b'Imana barapfa rwose bagahambwa n'umuntu mubi n'umuzura n'umwicanyi n'umugizi wa nabi, ndetse tuvuge n'abakoze jenoside nabo bazapfa nk'urupfu abandi bose bapfa. Twese tubashingure mu butaka bw'u Rwanda. Ariko ntabwo umuntu ameze nk'ibikoko cyangwa ameze nk'inyamaswa. Nyuma y'urupfu hariho ubundi buzima. Noneho aho nyuma y'urupfu hariho ubundi buzima, aho niho hariho urupfu rwa kabiri nitugera muri ubwo buzima bwa kabiri. Tuvuye muri buno buzima bwo mu mubiri, mu buzima bwa hano mu isi, iriya tuzajya hariho ubundi buzima. Aho niho tugera utizeye Yesu Kristo. Icyo ni ikintu cya mbere. Utizeye Yesu Kristo niwe uzajya mu rupfu rwa kabiri. Niho handi twavuze ngo ijambo ry'Imana rivuga muri Yohana 5:35, aravuga ngo umaze kumwizera abavuye mu rupfu ageze mu bugingo. Ni ukuvuga ngo ntatazatwarwa na ruriya rupfu rwa kabiri.
urukingo rwa ruriya pfu rwa kabiri kutazarujyamo nuko uzoba warakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza wawe waramwizeye neza ntacyo uzatwarwa n'urupfu rwa kabiri. ariko umuntu wese utuye hano ku isi wambaye uyu mubiri utizeye Yesu Kristo uzapfa muri uyu mubiri azapfa nk'abandi bose, ariko nyuma ya ruya rupfu rw'uyu mubiri hariho urundi rupfu rudutegereje rwa kabiri. utazaba warizeye azapfa urwo rupfu rwa kabiri, ni urupfu rwo guhanwa mu muriro w'iteka ryose. soma mu ijambo ry'Imana uzabibona neza. murakoze cyane. ikindi kibazo ngira ngo nkubaze, ese ijambo ry'Imana, iri jambo ry'Imana dusoma, hari ingaruka nziza rishobora kugira ku muntu wacu w'inyuma? cyane. yego, ingaruka nziza zirahari. natanga urugero rwinshi. namwe murabyirebera. nubwo tuvuga muri Afurika twabanje kuja mu bintu bisa n'ibigize, ariko nanone ijambo ry'Imana rije ryaradufashije, ryazanye amashuri, ryarahinduye isuku n'ibindi, nubwo bishobora kuza, ariko ijambo ry'Imana rifite ingaruka nziza no ku mibiri yacu no ku buzima bwacu. yego, rifite ingaruka nziza ku buzima bwacu no ku mibiri yacu. birabifite kandi bigaragara rwose. hanyuma rero none se ubwo ndi kubariza abantu bari kudukurikira, niba ijambo ry'Imana rifite ingaruka nziza no ku buryo bw'inyuma, ubwo turavuga mu buzima busanzwe. ariko mbona abantu benshi bakize ntabwo ari abantu navuga ko basenga cyane, cyangwa se ntabwo navuga ko abantu benshi bakize usanga atari abantu batanasenga. abenshi, ndavuga abenshi. kuki usanga abantu basenga bubaha Imana mu by'ukuri, ukabona umuntu arasenga yubaha Imana, ariko ugasanga umubare munini cyangwa se umubare byibuze navuga ngo uri ku rwego hejuru ni abantu bakenye. nuko batasomye ijambo ry'Imana, nuko batakurikije icyo ijambo ry'Imana rivuga, ni ikihe kintu wavuga aho hantu? nuko badakora, bigenda gute? rimwe na rimwe icyo cyo kudakora cyo gishobora kuzamo, ariko si cyo 100%. ariko ku by'ukuri reka nongere nse n'uwishinja nk'umupasiteri. ijambo ry'Imana ritera ubumenyi kandi ritera gusobanukirwa, noneho tukamenya byinshi. ariko harimo ikibazo tugira nanone cyo kutigisha abantu b'Imana mu buryo bwimbitse. kuko nusoma mu ijambo ry'Imana mu itangiriro, Imana imaze kurema umuntu yamushize mu ngobyi ya Edeni, ariko Imana ntirakamubwira ngo nagende gusa yiryamire, n'ubwo ingobyi yari nziza, yarimo imigezi, yarimo indabo, yarimo amatunda meza, ariko Imana yaramubwiye ngo nagende akore ayihingire. ariko usanga kenshi ntabwo abashumba cyangwa se n'abakristo bacu ntabwo rimwe bashobora kwita ku murimo cyane. simvuze ngo gusenga ni bibi, ubwo umurimo ni umurimo usanzwe dukora, nyine tugomba kuwukora kandi tukawukora tuwitayeho. haba ari umurimo wo guhinga, waba ari umurimo wose dukora, tugomba kuwukora tuwitayeho, kuko niwo uduha inyungu zo hano mu mubiri. kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo Imana izaha umugisha imirimo y'amaboko yacu. nusoma igitabo cyo gutegeka kwa kabiri ibice 28 uhereye ku murongo wa 1 kugeza ku murongo wa 15 nkeka, uvuga imigisha abantu bazahabwa, kandi iyo migisha iravuga ngo Imana izaha umurimo amaboko yacu. noneho uhereye ku murongo wa 15 tukamanuka, nanone hari umuvumo w'ibyo tuzabona tudakurikiza kubaha ijambo ry'Imana rivuga. rero icyangombwa tugomba kureba ya migisha nituyikorera, ya bindi Imana yaduhaye dukoze, ku by'ukuri tuzatera imbere. ariko usanga gukora kwacu, ushaka ifumbire nayibona gute? ni buryo bwinshi. ufite ubushobozi ushobora kuyigura hano ku iduka zirahari, udafite ubundi bushobozi ushobora kureba ku mayarara menshi hano ku isoko, hari ibishingo bagenda kujugunya biza bibura naho babishira, ariko widomye pene yo gufata ibishingo by'ingo nka 3 4 5 ukabijyana mu murima wawe, uko wahinga uyu mwaka tw'umwaka wa undi mwaka utaha wasarura ibirenze bya bindi. ariko twese turabireberera, abantu bakajugunya ibishingwe, abandi bakabura aho babijugunya, abandi bakabitangira n'amafaranga bakabura uko babigira.
ariko ntitumenye kuko icyo kintu gishobora kuba ifumbire ishobora kugufasha ushobora gushyira mu murima wawe noneho umurima wawe wahinguye umwaka aho wasaruraga ikiro kimwe ukazasarura ibiro 10 cyangwa ibiro 20 bitewe n'iki n'ubumenyi n'ubwenge n'uburyo bwo gukora kugira ngo tubone umugisha. Murakoze cyane. Hanyuma kuri icyo kintu waruvuze nk'umupasiteri cyangwa se nk'umushumba ushumbye itorero runaka, ni iyihe nama wagira noneho abakirisitu badakora? Icyo kibazo nkubajije kirenda gusa n'ubundi nicyo uvuye gusubiza, ndasa n'umuntu ugusubije n'ubundi mu byo uvuye gusobanura, ariko noneho ndasa n'ubivuze mu buryo bw'umwihariko. Hari imyemerere cyangwa se imyizerere ya kera, ngira ngo ahantu twateraniye uyu munsi nibyo twize, hari imyemerere ivuga ko umugisha abantu bakumva ko bagomba kujya mu butayu, bagomba kujya mu byumba by'amasengesho bagasenga, hanyuma Imana ikamanura amafaranga, ikamanura iki. Ariko mu by'ukuri ndizera ko iyo myemerere atariyo ku ruhande rwanjye. Noneho ni iyihe nama wagira abakristo babanebwe? Hega mu ijuru nta mafaranga badakunda gukora. Mu ijuru nta mafaranga, yo nta Rwanda rw'amafaranga ruba mu ijuru. Yego. Amafaranga nayo hano ku isi akorwa n'inganda zo ku isi, akorwa n'abantu n'impapuro, ariko mu ijuru nta mafaranga abaye. No kugira ngo yabone bisabye. Imana ishobora gukora igitangaza, ariko ntago twaje gusenga ngo dutegereze ngo Imana irahanyura amafaranga ave mu ijuru. Oya. Twavuze ngo Imana izaha umugisha imirimo y'amaboko yacu. Ijambo ry'Imana mu Batesalonike haravuga ngo udakora nta kazi. Yego. Udakora nta kazi. Rero twakangurira abakristo b'abanebwe kuva muri ubwo bunebwe no gukanguka no gukora, kandi ukora ushingiye ku ijambo ry'Imana rivuga ngo ninkora Imana izaha umugisha imirimo y'amaboko yacu. Ntabwo tubuza abandi kujya gusenga no mu butayu n'ahandi hose, ariko ni byiza pe kudasenga ni kosa n'icyaha, niko Samuel yavuze. Yaravuze ngo naba nkoze icyaha ni madasenga. Ariko nanone muri kwa gusenga tugomba gusenga no kwizera, ariko tukanakora. Tugakora. Mu gihe dusenga tugomba gusenga tugakora. Nehemiya yaravuze ngo yazaga yubaka ukuboko kumwe kubaka, ukundi gufashe intwaro ari kurwana. Rero tugomba gufata isaha imwe tukajya gusenga, tugafata amasaha 2 cyangwa amasaha 3 duhaye dukora. Tugafata amasaha 2 duhaye dusenga, tugafata amasaha 4 cyangwa 5 duhaye dukora. Rero nitubigenza gutyo tuzabona nk'umugisha mwinshi, ariko bitari kuvuga ngo twirirwe mu butayu none nezo mu gitondo. Gusenga ni byiza pe, ntabwo nanga gusenga, ariko ntabwo tugomba gusenga konyine, kubera kuko nuba gusenga inde yawe uzakemera kurya. Rero niba utakoze uzagike, uzaje gukemera wa wundi cyo gusabiriza. Rero ukuri kose kuzima ntabwo umukristo yakagombye gusabiriza. Ni nako ijambo ry'Imana rivuga muri Zaburi. Umugaragu w'Imana Dawudi yaravuze ngo nari umusore ariko none ndashaje, ariko nari ntarabona umukiranutsi wasabiriza. Kubera iki? Pawulo nawe yaravuze ngo aya maboko yanjye yarantunze ngo atungana nabo twari turi kumwe. Pawulo yavugaga ubutumwa ariko hayadoda n'ihema, akirirwa avuga ubutumwa, yabona umwanya wo kwicara amasaha 2 ari kudoda ihema, kandi abantu bari bakeneye amahema, bari bakeneye amatapi n'ibindi byose, hanyuma akagurisha ntabo umutwaro ku itorero, n'abantu ntibamutegeke kubera kuko ari cyo bamuha. Yego. Hanyuma ni gute umukristo yategura umunsi we abyutse mu gitondo we nkuko ubyifuza? Uko nabyifuza, ntabwo umukristo yategura umunsi abyutse mu gitondo, aba wakereje cyane. Yego. Umunsi mbere y'uko urangije umunsi ugomba gutegura umunsi w'ejo. Yego. Warangije uyu munsi wa none, ni ukuvuga ngo ibyo uzakora ejo kuwa mbere bigomba gutegurwa none. Mbere y'uko uryama ugomba kuryama wamaze gutegura. Ijambo ry'Imana turabisoma mu Migani, ngira ngo ni igice cya 30, kiravuga ngo kivuga umugore ukuntu azategura imirimo ye, azinduka kare kare mu gitondo. Iyo wararanye imigambi, n'abakuru baciye umugani ngo akaraye kuzuru kazinduka ku munwa. Iyo utararanye imigambi, utaraye uteguye gahunda, ibyejo ntabyo uzakora, uzirirwa uryamye kuko ntabyo wararaye. Ariko gahunda nziza mbere y'uko urangiza umunsi nuko ugomba gutegura umunsi w'ejo. Ukavuga ngo guhera mu gitondo saa 12 mbyutse nzakora iki? Noneho ugapanga ukavuga ngo kuva saa 12 mbyutse cyangwa saa 9 nimba nzabyuka saa 1 nzaba ngiye gukaraba, nimba gukaraba mfata icyayi, nimba kumara gufata icyayi nzaba ngiye nzatangira kuri uyu murimo. Uyu murimo ushobora kuntwara amasaha angana iki? Niba ari ugusenga cyangwa gusoma ijambo ry'Imana, nyuma y'iyi saha amasaha 2 amasaha 3 nzaba ngiye gukora iki?
abanyakazi bo babyuka bazi ngo saa moya saa mbiri yatangira akazi kanjye mba ngiye mu kazi, ariko nawe wikoresha ugomba guporogaramu guhera ku isaha yo gutangira mu gitondo kugeza nimugoroba, mbere y'uko uryama ugomba kurara upanze akazi uzakoresha. Impamvu nkubajije icyo kibazo, hari abakristo babyuka mu gitondo akajya mu cyumba cy'amasengesho n'urugero, cyangwa se akajya mu butayu. Mu by'ukuri ibyo ndatekereza ko ibyo ni ibintu byiza cyane cyane ku mukristo udasenga n'ibi, ku mukristo udasenga n'ibi. Ariko noneho ikintu nifuza ko usa n'udufasha, niyo mpamvu nakubajije ikibazo kivuga ngo ni gute umukristo ashobora gutegura umunsi we. Urumva harimo ikintu cyo kwiporogaramu, harimo ikintu cyo kwiha gahunda, ukavuga ngo ndakora aya masaha cyangwa se ndasenga aya masaha. Niyo mpamvu nakubajije ngo ese umukristo abyutse agomba gukora iki? Agomba gusenga hanyuma akajya mu kazi, agomba kujya mu kazi hanyuma agasenga. Ni gute umukristo yajera umunsi? Ngira ngo twari tumaze kubivuga tugarutse no mu ijambo ry'Imana, Zaburi y'119 n'umurongo w'147 iravuga ngo nza nzinduka mu gitondo kare kare umuseke utaratambika. Ku bakristo basenga bamenyereye n'abataramenyereye birashoboka, hari ababyuka saa 9, hari ababyuka saa 10 agasenga. Gahunda yo gusenga ikabirarangiye. Bwaba bukeye hashobora gukora imirimo cyangwa ari uzinduka Kigali kujya twaza gatugenda, ugahaguruka kwitegura kugira ngo ukore urugendo. Nanone wabukorera hahandi ubyutse mu gitondo, cyangombwa ni ukubanza nanone gukaraba. Nanone urangije gukaraba bishoboka ari ufite ishobora gufata ushira mu nda wagifata warangije gusenga mbere y'uko uva mu cyumba cyawe. Ku mukristo icyo namukonseye tugahaguruke ngo usohoke uje kugera muri saro utarabanza gusenga. Banza usenge, nurangiza gusenga cyangwa nimba ushobora kuva mu cyumba ukajya gusengera muri saro, hari abaza babikora bakabyuka imiryango yabo yose bose bagahurira muri saro bagasenga hanyuma bakona kujya mu mirimo. Cyo nicyo cyangomba kugira ngo wiragize Imana kandi uha Imana uwo munsi, Imana igurinde kandi naguhesha umugisha w'ibyo ukora byose. Ntibiswate kubera ko umwanzi Satani atega imitego, ariko iyo dutangurije Imana imbere, Imana ishobora kuturindika turinda n'imfu n'ibindi bibazo byose, hanyuma tukabona guporogaramu akazi dushobora kujamwo arako guhera saa 1 arako guhera saa 2 kugeza mu gihe tuza gusoreza amasaha yacu. Rero urumva ku mukristo bizaba biteguye neza kuko ubanza Imana imbere hanyuma ukabona gukurikizaho indi mirimo yawe. Urakoze cyane pastor, urakoze cyane, ndumva ubisobanuye neza kandi abakunzi bacu bari kudukurikira ndizera ko mu by'ukuri hari ibintu byinshi bakuyemo. Kuri iki kintu tuvuye kuvuga, yego ndi kukubaza ariko ndagira nanjye mbwire abantu bari kudukurikira gake. Muri iki kintu cyo gutegura umunsi nk'umukristo bisaba kwiporogaramu gusa, nkabyo pastor avuye kuvuga, bisaba kwiporogaramu ukavuga ngo ndabyuka saa 12 n'urugero, bitewe n'igihe akazi kawe gatangirira. Ndabyuka saa 12 ngiye muri dushe, nimva muri dushe n'urugero ndabyuka saa 12 cyangwa se saa 11 nsenge. Ninsenga ngiye muri dushe, nimva muri dushe n'urugero nimba mfite cyo gufata ngifate hanyuma nje mu kazi. Ntabwo ari ugufata amasaha yose 12 cyangwa se 10 yose ngo yaharire amasengesho. Kereka wafashe umunsi umwe, sio pastor? Birashoboka cyane. Kereka wafashe umunsi umwe ukavuga ngo uyu munsi mfite ikiruhuko mu kazi, mfite off mu kazi, uyu munsi ndawusengamo. Ibyo nta cyo bitwaye. Ariko uvuze ngo ndafata kuwa mbere ngiye mu butayu, kuwa kabiri ngiye mu butayu, kuwa gatatu ngiye mu butayu, kuwa kane ngiye mu cyumba cy'amasengesho, kuwa gatanu ngiye muri korale, kuwa gatandatu njya handi hantu, ntabwo byaba ari byiza. Oya, ibyo ni ibintu bipfuye ku mukristo. Kuzukuri iyo dusoma ijambo ry'Imana muri Luka haravuga ngo Yesu yirirwaga akora imirimo, bwakwira nimugoroba ngo akarara ku musozi akajya gusenga. Yari afite gahunda. Na Zaburi ya 55 umurongo wa 18 uravuga ngo mu gitondo na nimugoroba no ku manywa y'ihangu mba ndi imbere yawe. Uyu mwanditsi wanditse iyi Zaburi ya 55 n'umurongo wa 18 iwe yahaye gusenga ibihe bitatu. Yahaye gusenga Zaburi twavuze y'ijana na 19 n'umurongo w'147 ni uvuga ngo nzinduka mu gitondo kare kare umuseke utaratambika. Ariko iyi Zaburi ya 55 n'umurongo wa 18 ivuga mu gitondo, ikavuga nimugoroba, ikavuga no ku manywa y'ihangu. Ni ibihe bitatu iha ku munsi ushobora gufata ku mwanya wo gusenga. Ariko kuzi kuri ku mukristo mwiza
nuko wiporogaramu twavuze ngo ntugasohoke mu rugo utasenze. Birashoboka gusengera mu cyumba, biranashoboka guhamagara umuryango nimba ufite mugahurira muri salo mwese mugasengana hamwe, hanyuma byarangiza niho twabonye ngo ukajya gukaraba cyangwa koga cyangwa no nyuma ukabona gukora akufata, hanyuma ukabona kujya mu mirimo yawe. Nanone twavuze ngo nk'uko warubajije birashoboka gufata umunsi umwe ukavuga ngo uyu munsi ni akazi kanjye nk'umuntu wikoresha, umuntu ukorera abandi hari igihe badashobora kukwemerera. Hari umunsi wagenwe ku ma weekend no ku cyumweru ushobora kuwufataho umwanya wo gusenga. Rero nimba uri umukozi ukorera abandi, icyo gihe bizaterwa na shefu wawe cyangwa umuyobozi wawe iminsi yakwemerera. Ariko nanone nimba wikoresha uhise nk'umunsi umwe nta kibazo kirimo. Ariko icyo tutemera kirimo ubuswa n'ubujiji bwinshi ni ugufata umunsi wa mbere no ku munsi wa kabiri no ku munsi wa gatatu ngo bihariye amasengesho gusa. Nutaha indi zakubaza, nimba ufite umuryango uzakubaza, uzosanga abana bari kurira, uzosanga umudamu cyangwa umugabo ari kukubaza icyarya n'icyo wakoze n'ikihe, uzakorwa n'isoni. Rero ntitukagerageza Imana, tukagerageza Imana. Twavuze ngo mu ijuru nta mafaranga abayo. Amafaranga ni ibikorwa bya hano mu isi, akorwa n'inganda zo mu isi, akorwa n'abantu, tuzoyabona mu isi, ariko nitugera mu ijuru ntabwo tuzakenera amafaranga, kandi mu ijuru nta mafaranga abayo. Arakoze cyane Pastor, Imana iguha umugisha. Bakunzi b'ikiganiro ukuri kw'ijambo ry'Imana, ndagira ngo turenda gusoza ikiganiro cyacu, ariko ndagira ngo dusoza n'ubundi isabe Pastor mutumirwa wacu uyu munsi agire mu by'ukuri inama yagira abantu bari kudukurikira badakunda gusoma ijambo ry'Imana. Dusoza niki kintu wabwira abantu bari kudukurikira badasoma ijambo ry'Imana, ahubwo bagafata amatelefone yabo, ugasanga bafashe amasaha 3, amasaha 5, ijoro ryose ugasanga afashe amasaha 2 ari kuri filime, episode ya mbere, episode ya kabiri, episode ya gatatu, agasinzira akicyo episode ya 4 kirimo. Mu by'ukuri kandi ari umuntu w'umukristo. Niye nama noneho ahangaha ndizera ko aba ni abakristo tugiye kubwira. Yego. Nihe nama wagira abantu b'abakristo badakunda gusoma ijambo ry'Imana? Dusoza reka mbaho ijambo rimwe gusa. Yesu yaravuze ngo tugire ubwenge. Birababaje cyane kubona abakristo ariko tugaragaraho ubuswa. Yego. Nongere mvuge ngo birababaje cyane kubona abakristo ari twebwe tugaragaraho ubuswa, kandi ari twebwe twakagize ubwenge, kandi ari twebwe twakabaye intangarugero ku bandi bantu. Tugomba kuba intangarugero, tugomba kuba abantu b'incabwenge batari incakura, kubera kuko hari icyo twigishije, hari n'icyo twahawe, kandi twizera umwami Yesu ushobora kudufasha mu bintu byose. Pawulo yaravuze ngo hatari gahunda haba harimo amakosa. Ndagira ngo mbabwire ni kosa rinini cyane. Icyo tugomba kwitaho bwa mbere ni ijambo ry'Imana. Murabizi dutanga urugero kuri Sulemani yimye ingoma ari umwana ukiri muto, hanyuma ngo arareba suko yarananiwe kuyobora nk'uko abandi bayobora, kandi yari afite ubwami budafite amatora, nta na kudeta yari afite yarategereje. Bwari ubwami yima kuzageza apfuye, n'ubundi yarimye kugeza apfuye. Ariko noneho ngo arareba aravuga ati ibi bintu ntabwo nzashobora kuyobora uyu muryango ntabanje kuza kubwira Imana. Aragenda ngo aja ku musozi wa Gibeyoni atanga ibitambo, hanyuma arasenga. Habaye ninjoro Imana iramwiyereka, iramubwira ngo mu kivi wakoze ibi n'ibyo utansabye nzabiguha, n'ubutunzi n'ibindi byose Imana irabimuha. Nimba dushize Imana yacu imbere, ibyo tutasabye Imana izabiduha. Rero kudashira Imana imbere ni ubuswa bunini, kandi ku ijambo ry'Imana ariko bitubwira nako bitwereka. Reka tugire ubwenge nk'uko Yesu yavuze, tureke kubabaswa kandi tureke kubanira. Imana ibaho umugisha bene data. Arakoze cyane Pastor, arakoze cyane umutumirwa wacu uyu munsi. Iki ni ikiganiro ukuri kw'ijambo ry'Imana, ikiganiro kivuga butumwa dukora aho twiga ku bintu bitandukanye by'ukuri kw'ijambo ry'Imana. Reka twongere tukwibutse wewe uri kudukurikira gukora subscribe, share ndetse na comment kugira ngo ibiganiro byacu bizajya bikugeraho mu buryo bworoshe. Ikiganiro cyacu nahakagaruka. Yesu abaho umugisha kandi Yesu abagire neza. Ndagira ngo dusoza Pastor, n'ubundi nkuko twatangiye dusenga, ndagira ngo tugusabe n'ubundi udusabire umugisha abantu bose badukurikiranye, abantu bose bakurikirana ikiganiro ukuri kw'ijambo ry'Imana, ubasabire umugisha, kandi ndizera ko umugisha uri bubatureho uri bubabeho.
ndagira ngo ushyire amaboko y'Imana. reka dusenge. Mana data turagushimira uyu mwanya tugabuye ijambo ry'Imana. Ni umwanya w'ingirakamaro, ni umwanya mwiza. Dusengeye bose bazumva iki kiganiro, tubatuyeho umugisha, tubatuyeho gusobanukirwa, tubatuyeho ubumenyi butangwa n'Imana. Ukingura imitima y'abera kugira ngo babashe kumva no gusobanukirwa. Ntiwemerere umuriganya ko ashobora kuba ariganya kubabuza gukurikira ibi biganiro, ariko turasaba amahoro ya Kristo gutwarira mu mitima, turasaba abantu kunguka kumenya ijambo ry'Imana. Mana urakoze umugisha igihugu cyacu, kandi umugisha n'iyi porogaramu irushaho kwaguka no gutera imbere no gufasha benshi muri twebwe. Tubisabye Imana data mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Murakoze cyane bakunze ikiganiro ukuri kw'ijambo ry'Imana, nahakagaruka mu biganiro byacu by'ubutaha. Yesu abamugisha kandi Yesu abagire neza. Muri iki kiganiro mwari kumwe na Moise Birori hamwe n'umutumirwa wacu. Yesu abagire neza. Murakoze cyane.